da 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 Yesu Yesu mu ta we ra da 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 Yesu Yesu mu ta we ra data wo mwijuru data wa twese izina ryawe mwami ryubahwe ubwami bwawe data nibuze ibyo ushaka bibe sinkuko biba mwijuru umuro ridutunga uri duhe none uhazi imitima yacu usubize ibifuzo umuro ridutunga uri duhe none uhazi imitima yacu usubize ibifuzo data mwijuru data wa twese izina ryawe mwami ryubahwe ubwami bwawe data nibuze ibyo ushaka bibe sinkuko biba mwijuru umuro ridutunga uri duhe none uhazi imitima yacu usubize ibifuzo umuro ridutunga uri duhe none uhazi imitima yacu usubize ibifuzo hembura umurimo n'abakozi bawe kandi abawuvuyemo bibutse umuhamagaro senge yito rero abakubaha twese urirengere mana satana ararirwanya senge yito rero abakubaha twese urirengere mana satana ararirwanya hembura umurimo n'abakozi bawe kandi abawuvuyemo bibutse umuhamagaro senge yito rero abakubaha twese urirengere mana satana ararirwanya senge yito rero abakubaha twese urirengere mana satana ararirwanya yuko nta wakwiringiye uzakorwa n'isoni iryo ni ijambo ryawe kandi wavuze yuko nidupfukama tugasenga uzaturinda ibyago n'amakuba mana data wavuze yuko nta wakwiringiye uzakorwa n'isoni iryo ni ijambo ryawe kandi wavuze yuko nidupfukama tugasenga uzaturinda ibyago n'amakuba mana senge y'igihugu n'abanyarwanda bose uturinda amaboko y'ababisha mana senge y'igihugu n'abanyarwanda bose uturinda amaboko y'ababisha mana uraka karere mwami kwiyaga bigari uduha amahoro mana ava kuri wowe muraka karere mwami kibiyaga bigari uduha amahoro mana ava kuri wowe muraka karere mwami kibiyaga bigari uduha amahoro mana ava kuri wowe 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 uduha amahoro mana ava kuri wowe.